gihe tugeze mu bihe benshi barushaho kwiyumva nk'aho ari bonyine kandi bakumva ko kuba batari kumwe n'abandi ari byo byiza kuri bo, hakiyongeraho kandi kwa kenshi tuba turi kuri za murandasi. Kubaka ndetse no gushyira imbaraga mu nshuti zacu birushijeho kugabanuka kandi ubusanzwe ari ingenzi cyane. Igihe cyose dushakisha urukundo rw'abakunzi twumva ko tuzabana, rimwe na rimwe tukibagirwa inshuti za bugufi kandi nazo zifite uruhare rukomeye cyane mu mibereho yacu myiza. Nabasuje kandi bayikaze ku kiganiro cyacu Psychology for Better Life, mu gice twahari iterambere rya muntu Personal Development. No mutsi wa none tugiye kurebera hamwe inshuti n'akamaro kazo. Hari impamvu esheshatu zo gushyira imbaraga mu nshuti zawe. Ngewe bo kusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ni Muhire Psychologist. Bayikaze. Inshuti zifite uburyo bwinshi zishobora kungura ubuzima bwawe. Inshuti nziza zigufasha kwimenya ndetse no kukwereka inzira nziza ugomba gucamo, zikugira inama zo kudacika intege igihe ibintu bigoye kandi zigufasha cyane kwishimira intsinzi zawe. Muri rusange zikubakira umuryango nyawo. Nyamara inshuti zifite kandi akamaro gakomeye, zigira ingaruka nziza ndetse no ku buzima bwawe bwa buri munsi. Ubushakashatsi bugaragaza ko inshuti zifite uruhare rukomeye ku buzima bwawe, kuko kugabanya ibiro ndetse no gukora imyitozo bigira uruhare nabyo ku buzima bwawe. Dorero zimwe mu mpamvu zibyemeza, mbese zigaragaza ko ubucuti ari ingenzi ku buzima bwawe. Rimwe, inshuti zifasha ubuzima bwawe bugakomeza kuba bwiza. Ubushakashatsi bwerekana ko kugirana umubano mwiza n'inshuti bigira uruhare runini cyane ku buzima. Kugira itsinda ry'inshuti za bugufi bigabanya ibyago byo kugira indwara zitandukanye nka diabete, indwara y'umutima cyangwa se guturika kudutsi dutwara amaraso stroke. Ubushuti bukomeye kandi bugabanya kwigunga, ikibazo gishobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku buzima bw'umuntu. Ubushakashatsi bwo mu mwaka w'2010 bwerekanye ko abantu batagira ubucuti bagira ibyago byo gupfa imburagihe. Ibi ngibi bikaba byikubye kabiri ugereranyije n'abagira inshuti nyinshi mu buzima bwabo. Kabiri, inshuti zikurinda imyitwarire mibi kandi zigufasha kugumana ingeso nziza. Imwe mu mpamvu zishobora gutuma inshuti zigira ingaruka nziza ku buzima bwawe ni uko zigufasha guhinduka cyangwa se guhindura imyitwarire yawe mu buryo buzagira ingaruka nziza ku buzima bwawe. Urugero, inshuti zawe zishobora kugufasha gushyiraho intego zo gufata amafunguro meza ndetse no gukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Zirakurinda kandi zikuburira igihe imyitwarire yawe idakwiye itangiye kwiyongera, nko kunywa inzoga nyinshi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi, abantu baba bafite ubushake bwinshi bwo kuguma ku ntego zabo zo kugabanya ibiro cyangwa se gukora siporo iyo bafite umufasha cyangwa inshuti zibibashishikariza. Ni byiza gukora imyitozo uri kumwe n'inshuti zawe kandi bishobora kugufasha kurenga aho watekerezaga ko wagera, bityo ugakomeza gutsinda ubwoba cyangwa se impungenge ufite. Ikintu cya gatatu, inshuti zitanga inkunga y'amarangamutima. Iyo ugeze mu bihe bikomeye cyane, inshuti zikubera inkunga ikomeye ndetse inkingi ikomeye cyane gushyigikira mu gukomera ndetse no kwitwara neza muri ibyo bibazo. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko burya ibyishimo bihererekanwa hagati y'inshuti zitandukanye. Mu bushakashatsi bwakorewe abanyeshuri byagaragaje ko abari barwaye agahinda gakabije babashaga kurenga ibibazo byabo iyo babaga bafite inshuti zifite ibyishimo. Ikintu cya kane ni uko inshuti zifasha kongera icyizere cyawe. Buri wese agira intege nkeya n'amakenga rimwe na rimwe, ariko inshuti zagufasha cyane mu kongera icyizere, cyane cyane iyo zikwereka ko ugomba gukomeza kwizera ubushobozi bwawe ndetse no kugumya kurwana kugira ngo ugere ku byo wifuza kugeraho. Zikubwira ko uri umuntu w'agaciro, bigatuma ugira icyizere n'urukundo kuwo uri we nyakuri. Ikintu cya gatanu cy'ingenzi, inshuti zigufasha kugabanya stress cyangwa se nyine imihangayiko. Buri muntu agira ibihe bigoye byo kwibasirwa na stress, ariko
yuzi kufita abantu bagufasha ibyiyumviro byawe bishobora kutabifata nk'ibibazo biremereye. Gukoresha igihe uri kumwe n'inshuti zawe bigabanya urwego rwa stress yo hejuru, kuko ibyo ngibyo bigira ingaruka nziza ku mutima wawe, igogorwa ryawe ndetse no ku mubiri wawe muri rusange. Ubushakashatsi burya bwagaragaje ko igihe abana bakina n'inshuti zabo mu bihe bigoranye bagira cortisol nkeya. Uyu nguyu ni umusemburo urekurwa cyane iyo umubiri uri mu gihe cyo guhangana n'ibibazo ndetse n'imihangayiko. Ikintu cya gatandatu gihamya akamaro k'inshuti ni uko inshuti zifasha mu kwiyubakira umuryango. Nubwo dushobora kuba dufite ubushobozi bwo kwiyubakira imiryango yacu ndetse yewe cyane cyane ku murongo wa murandasi, inshuti za bugufi burya zifasha cyane mu kwiyubakira umuryango. Iyo wubatse umubano ukomeye n'inshuti zawe kandi ukazishishikariza kuba inshuti n'abandi, bituma wumva uri mu muryango mugari, ugafashwa no kwiyumva nk'umuntu ugira uruhare mu muryango runaka. Inshuti zawe burya zigufasha kwibona nk'umuntu ukomeye cyane kandi zigushishikariza kuba uwo wifuza kuba we. Inshuti ni ngombwa mu mibereho yacu ya buri munsi, ziduha umutekano, ibyishimo ndetse zikaba umusingi ukomeye cyane mu mibereho myiza. Niyo mpamvu ari ingenzi gukomeza kubaka iyo mibanire ndetse no kuzishakira umwanya mu buzima bwacu bwa buri munsi ntituzibagirwe, dore ko tekinoloji ndetse n'ikoreshwa rya murandasi byose biri kugenda birwanya igitekerezo cyo kugira ubucuti bwa nyabwo. Gusa niwumva iki kiganiro ukagiha agaciro, bizagufasha gukomeza kubaka ubucuti bwawe bityo ukomeze kubaka ubuzima bwawe bwiza. Ikiganiro cyo ni Psychology for Better Life mu gace twahariye iby'iterambere rya muntu, personal development. Ni hano tugisoreje, nimba wagikunze kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Wibuke kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse twaguke. Ubaye ukeneye kutuvugisha kubera ko ushaka kuvugana n'inzobere mu by'imitekerereze cyangwa se ubuzima bw'umutwe muri rusange ndetse n'imibanire, watubona kuri adresse tuba twasize aho munsi, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara. Ushobora kandi no kutwandikira muri comment ufite igitekerezo, inyuganizi cyangwa se ikibazo. Njyewe wibateguriye kandi wabibagezagaho ndi Muhire Psychologist. Ikiganiro cyacu nakagaruka naho ubutaha. Ciao ciao.